Hagarara aho ngaho. Yewe, uri aho? Uraho neza. Hagarara hafi hano. Ibi muganga ari kuvuga nibyo ara? Nibyo. Koko? Mfite umwana ndera w'umuvandimwe wanjye. Ngo wabuze urubyaro wowe? Nyine ngewe nararubuze, ariko kubera ko mfite umwana ndera, bazi yuko ari umwana wanjye, abantu benshi. Muga, no mu byo ukora habamo no kwerekwa? Ni ukuvuga ngo iyo ndi gusuzuma nkabona abantu benshi mu maso yanjye, kubera abakuru baba bampaye ububasha, mpita mbanyuzamo amaso nkahita mbona ikibazo umuntu afite. Uyu yashatse urubyaro yararubuze, ntabwo mubeshyera. Njye navuye Tanzania naje kubafasha, nabikunda ndamufasha kandi azabyara. Ngaho se mfashe. N'ibimenyetso nabikwereka, nababyiye. Ndi umuganga, ntabwo ndi umwesikoro, ntabwo ngiye ngira ibyo mbaca, ariko noneho kubasuzuma ndi kubasuzumira ubuntu, kuko nimara kubasuzuma mukamenya indwara zanyu nzanabafasha kubavura, ariko namwe muzagira uruhare mu kwivuza. Uriya wamuhaye amezi 2. Uyu namuhaye amezi Uyu 2. nawe ubonye ko atabyara. Yego. Uramufasha ute? Uramfasha ute? Icya mbere abanze yizere. Ese wowe ko wari wabonye muganga ntumubwire ikibazo cyawe kugeza ubwo akiboneye? Abantu bagiye batubeshya, narivuje ahantu hose. Ubwo rero rwose nari nariyakiriye, ndera umwana w'umuvandimwe wanjye. Niyo mpamvu numvaga ko nta n'uwamenya ikibazo mfite, kuko nawe ngenda ntiwamenya ikibazo mfite. Ntabwo muziranye, arakubonye ahita abivumbura. Njye se ko ntuye inaha? Bikubwiye iki kuba akubonye agahita amenya ikibazo kikurimo? Izo mbaraga, urumva ufite n'icyizere ko n'ibindi yabikora? Nakwizera. Ni ukuri? Reka tumuhe umwanya. Nampa icyo kimenyetso ndizera, ariko natakimpa ndamenya ko ari nk'aba bandi birirwa batubeshya. Yego ye, nk'uko navuye Kenya nkaza Tanzania, nkava Tanzania nkaza mu Rwanda, abakuru bampaye inkoni y'ubutware n'ubushobozi y'uko nimbahamagara buri muntu wese bazamuha ikimenyetso nzaba ndi imbere. Ubu aka kanya urabona yuko mfite inkoni y'ubutware nahawe. Ntacyo. Nta kintu mfite, dore murebe hose nta kintu mfite. Ubu aka kanya njyewe ngiye kugusengera ngo ukozeho inkoni, ibikurimo bitangire bikuvamo. Uremerewe ko nibikuvamo aricyo kimenyetso cy'uko koko warozwe? Ewe, nta kimvamo. None se Ibyo waba byo urabeshya. Eh? Urabeshya. Waba se Ese nta none se kimvamo. waba waragerageje kujya kwa muganga bakagerageza Njyewe? bikanga? Yego. Njyewe narivuje bishoboka. Niyo mpamvu nkubwira ko narangije no kwiyakira, ko wa mwana w'umuvandimwe wanjye bavuga ko ari umwana wanjye, ni uko niyakiriye. Ubu se wambwira ko wankuramo iki? Si urebe uko nambaye ra? Ubu se yankuramo iki? Ndabizi se ko nanjye N'ukinkuramo ndemera. Ibyo uri Ariko ubundi kwibaza sinjya nibyo nemera. nanjye nibaza. Ni igikiza. Mwakibonye ikiganza cyanjye? Turakireba. Ntacyo. Rebedeke sambe yeserebere dikerebere solo yeredera sopetikere solobera yeserebere keti sala teti kolo werete. Ibyo ufite wabasha kubikuramo cyangwa ntabyo ufite? Mana yanjye, nta kintu mfite. Nta kintu Nta ufite? kintu reba mfite, dore uko nambaye. Reka mbizane mbikwereke, niyo babaroze ntimubimenye. Ni ikibiriti se? Ikibiriti. Yego, nta bindi bintu wo Nta ufite? kindi kintu mfite, dore Reka uko turebe nambaye. yuko koko uyu mugore atarozwe. Nta kintu. Ndabasabye, iyi nkoni yanjye nigaragaze ibintu biri muri uyu mugore, kandi abibone n'abantu bose babireba, kugira ngo bemere yuko ndi muganga ntaje kwesikoroka Abanyarwanda. Yewe, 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 uyu mugore Nta kintu mfite. Niko. Nta kintu muri mfite. kubireba? Utaza Nta kintu utaza kugira ibyo Reka, wangiza. reka, reka. Oya, Nta ntabyo. kintu Ntabyo nawe mumubaze, ntabyo. Nta kintu mfite, arabeshya. Ntabyo? Nta Oya. kintu mfite. Uyu muntu ngo ndebe afite ibintu. Nta kintu mfite, ntacyo, nta kintu mfite, nta kintu mfite. Mfasha. Ntacyo. Mfasha. Nta kintu Mfasha. mfite. Mfasha, mfasha. Uri kubeshya. Mfasha. Uri kubeshya. Mfasha. Oya, uri Mfasha. kubeshya, uri kubeshya, uri kubeshya. Mfasha. Mfasha, ibi ntibikuvamo. Ibi aho niho bahereye bakuruga. Ni ababyeyi, nzabereka yuko hari abaganga, ntari umwesikoro. Naje mvuye Tanzania, ntabwo naje gukina n'Abatanzaniya, narabavuye. Oya, humura, humura, uzakira, uzabyara, uzabona urubyaro. Oya, hagarara hama hamwe. Mfasha, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ndabeshya? Ntabwo bikuvuyemo? Banza umbwire, ntabwo ari ibikuvuyemo? Hagarara, tuza, banza utuze. Uremera ko ibi bikuvuyemo? Niko, mwigire hino, mwigire hino. Njyewe ubu hari ibyo ntari kwemera. Mfasha, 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 umbwire. Basi. Zunguza. Mbabarira, umpe nimero yawe. Nanjye se nabyara? Muguri kubeshya, mbabarira. Humura, Basi. uzabyara. Basi. Uzabyara hungu Nyumva. nakobwa. Ndakumva, ndakumva. Basi nyumva. Yego. Narivuje bihagije, none iki ni ikimenyetso umpaye. Mbabarira basi, umpe nimero yawe, ntabwo Ntabwo ncika. Ntabwo ndagenda ntabahaye inomero, ahubwo Nibi byari ikimbabaza nubwo mwateraniye ahangaha, ntabwo ari we wenyine warozwe, hari abantu barozwe. Basi nyumva, umva ibyanjye. Nibi byari bindimo imyaka yose maze. Nibyo byari bikurimo. None se umuntu atera igi? Kugira iterwa n'ibiguruka? Ni ukuvuga ngo yansabye ikimenyetso, kandi uyu mugore yaregewe mu magi. Akenshi na kenshi urabona bano ni abantu baba bakunda amagi. Nibyo bamurogeyemo, ni mu magi, ariko icyo namubwira cyo.